hanyuma abarabanze batunguwe cyane. Ubundi sobanura Rusizi uvuye Kigali tujye muri stade byagenze gute. Azuri kujya n'abazangaye hari. Na masaha 8 ubundi rya shyamba kuri rangi. Ijuru cyanungwe nago nagiye. Hari ntabwo ari kugira ari mushakisha umuntu. Kuko washije kujyayo ariko ikintu cyanuguye nuko nabonye muri video clip nabonye yego abanzi benshi bashize babyinyi babo ni mahanga byasabaga viza se yaba Rusizi Bwiza nawe nabonye ari wenyine byasabaga viza Kenisi ari kumwe na Bianca ivuga n'umukobwa we Dana none nawe na bandi ntabwo yajyanye nayo yego urumva aho abantu bose basize babyinyi ba ruti nawe nduva ari wenyine yasabaga viza se amasaha 8 mwicaye 8 ni menshi se ni menshi man ubusa ugiye Mozambique uciye hasi kugenda iminsi 3 icyo gihe uzagumayo ndashaka kuzemuzanira kwitembera nka chance so murabona abo abari kuri YouTube urabona MC Buryohe na Bianca wambaye orange nyishane buryo yambaye umukara n'ingofero isa gusururu irimo dushine to diama yego nivuga diama baramurara hejuru uyu mwaka nicyo kibazo ariko irimo iramyasa myasa ukuntu Rwanda umutekano urarinzwe nta kibazo muryame musinzi ya so onako bari bateguye cyane n'ama Bianca yambaye ipantaro y'ubururu na tricky yambaye ipantaro y'ubururu n'umupira ujya gusa umweru Bianca yambaye umupira wa orange kabisa ariko numba hasi bari bambaye ama jeans bari kubyina ibiki buri buryo Bianca na trick bari bambaye ama jezi ama jeans ama pantaro asa ya ama jeans n'ese bari bayipanze buri buryo yari yambaye ipantaro y'umukara buri yambaye mikara hano ntabwo babipanga hari igihe ibintu biba gutyo bihorirana kuko babipanze neje bari guhuza imipira ah bazim iriya iriya ni basa hari abari bateze amaboko ngo babine ibya kinyarwanda ariko Bianca kubera nyina ari umunyamugi amaboko kuyazamura hajemo ivurizo kubera amenyere kubyina amapiano Ariko bari umubyinyi mwiza ndubimenya kubyina izo mbyino zose. Asaba nta. Asi mbona ari umuzungukazi yitwa Hild. Ni Hild nibanza rongo. Ni uje ubyina nyindi ndirimbo za Kinyarwanda kandi akazibyina neza. Ino se gutekereza. Aya byitoje. Ntuzi Bianca na. Oh, ye ntabwo navuze kubyina nari navuze kama uko yayazamuye ntabwo navuze ko kuko kubyina rega nta muntu ubyina neza. Bafashe ifoto ariko cyazamura. Nta mukino nta mukino ubyina na. Turikiya musize. Ariko byari byiza imwe ni imeze neza muri iyi myaka yabaye singa na DJing ubundi ni trio bazamfashe bagumane ari batatu bihaye imyaka 10 babikora mu Rwanda bakorakazo ya imyaka yindi bakorana biraka byose babikorana kandi mu Rwanda babiraka byinshi bikeneye aba MC nk'abangaba ku buryo azaka kubyinira ukarangara ukavuga ati uyu niwe show niwe naje kureba abandi bimubaritse ariko nabikoze neza za Bugesera imvura irimo kugwa bro Eko urabyinira abantu banga kugenda byari byo cyane Rusizi nabo bajyanye ibi byiza ariko ngaho ni Rusizi bisa naho bari bakumbuye cyane abahanzi none se Rusizi haherukagayo ibihe bitanamura haherukagayo bitaramo iheruka nagagiye ntabwo yagiye ni no mpamvu bishimye cyane ko bwarugambira igiye urumva n'ubwambere n'ubwambere igiye ubundi hajyaga guma yego urumva shize imyaka igera muri ingahe 5 man se baziriki irarenga ahubwo ko bafite amafaranga bafite amadolari bafite buri kimwe cyose hari hari amazi baziriki ngo nikure man ariko bwana amasaha 8 nikure gute kure ni munda vi uya mwese ngabwiza nakubwira ngo ngora ababyinyi banje ngo badakunda kugenda urugendo rurerure nta kure haba imana itageze umuntu uya mu modoka se nabyo birimo eh tuzagenda ku magare man nagare ni sara hanima imana itakugeza tugenda ku magare nese ko bagereza yakumuriro ntago ari kura ahubwo ntekiza ko ari planning iba yarabayeho no kutabyitaho no kutamenya ngo ahantu tugiye niba Nyamata barajyanye ababyinyi za Gicumbi zahe nahari abakagombaga kuba hanyine full package y'ibyishimo byose hari hafi ikindi bwiza nakoze nese hari umubyinyi basabwaga ko bamwite bamuheka mu mugongo kugira ngo agereho cyangwa se bose uko twari n'ibisanzwe imodoka nizihari bwiza bwa mfite imodoka yange nabatwara habuze iki ngo mwera arwaye ikindi ngo ndakunda ingendo ndende Mm, byose ni akazi. Yee.
Ndakunye umubyinyi ni wabyanze yafaturi tayari cyangwa jewe nago nkunda urugendo rurerure wirabwiye tarani mu cyarasina kandi urumva bagiye kuwa gatanu kwa tatu bari bukora urumva unaniro nago ari kuwukira byari ubwambere bagiye kugenda no rare abinji nka bwiza ni wa muririmbyo udakudatinya kujya muri audience akabasanga hasi yego haraho byageze no yurira hamwe habari aba cameraman abari arimbira umukobwa wacu abari ajya kuririmbira ariko ubona ko nyine ari shushusa neza azenguruka mu bafana bakoraho uburyo bwiza cyane imyenda y'umuhondo cyane uwo ni bwiza ubundi arangira avuga ati ngiye mu byo nyibanje bararwaye abandi ati nago nkunda gukora urugendo rurerure yanga ari ku byadini ariko ngo rubavu bizaba ibindi bindi sebabyinira ubuntu cyaba babishye aya cyaba babishye nse umuntu kwishyura aho ngo ntago nagera ni kure arakaze night don't know ushare gitwa gasuzugo ushare rukuntu oya ariko nawo bamwumva man ya kare uya yes no sakazi akazi kabangamira umuntu nse muri contract afitanye haraho hari close bwa ngo rusizi sinza yo ni kure cyangwa nuko umubyina na message zose yagiye kumwishyura murumvikana urumva nyine niba muhabiri ashahara mukara gukasha ubu ni cyose cy'amafaranga no se nka Danny Bande ni yari hari yacurangiye na symphony n'umvise banakoze na playback ariko ni kiza ko ari ugupfunyikira abantu n'agari cy'umuntu abanyarusizi n'agari cy'umuntu hekereza ko bakabaye bicira bati ibigishimo twatanze ahandi nabo bakwiriye kubona nk'ibingana nk'ibyahandi kuko rutina murabona ko ari wenyine nyamwe mu hantu abava yibuza hatari ariko rutavuga ko ngo aribwo yabonye abantu bamwishimiye cyane kurusha andi yanyuze ni umugisha nafatirane kabisa reka tubanze twumve bwiza kubwira uburyo byagenze n'uburyo bamwakiriye avuga uti ahantu narahanyuze mbona bimeze uku nguku andi ababyinnyi banjye ngo barwaye n'iki byose minota mike cyane itarenze umwe n'igice utugaruke mu kanya gato cyane ushobora kuri 98 n'ibice birindwi ISIBO FM your best radio station the station that makes you happy ISIBO radio 98.7 commercial free 24/7 ISIBO Radio 98.7 Oya ababyinnyi banjye bamwe muri bo batinya ingendo ndende reka ntabwo urazana babiri bene ngo abandi basigare gusa nabo basigaye mu myiteguro nzongera guhura nabo i Rubavu oya kuko inyinshi n'ubundi zikora ndi njyenyine nk'uko wabibonye nabyatashye baba hari batahari ubushobozi nanjye mfite imodoka yanjye nabizanira twana nanararana nawe n'abajama banjye nta kibazo cyangwa mutegeye indege nakubwiye impamvu hari abatinya ingendo twese twaciye hasi kandi hari abatari comfortable n'ingendo ndende z'amasaha menshi nibwo bwa mbere nataramira Rusizi gutya ntabwo uri nzi ko twabona abantu bishimye gutya isura y'abantu batowe neza cyane ndishimye ahantu ni kure ariko n'u Rwanda ahantu bagezeye cyane kurusha ahandi hantu hose mubwije ukuri gakondo iri mu nzira nziza iri mu nzira y'igitare irera n'imana nzajya birenze nko kubeshya naze numva ko biri bugende neza ariko n'abantu batatwaye n'abantu batari baherutse imyidagaduro numvaga ko uko byagenze ati turi bukore neza ariko bidakabije cyane ariko barantunguye bimenyekanye ko bari babikumbuye kandi koko bigenda kenshi usanga ntabwo ngo isukuri ni umugisha w'imana ikindi kiba cyiyongera ku Rusizi bimikino cyitwa ubwoba bwiza bwo kumanga ibi bintu barabifashe baranyizeye icyizere cyabo ndakora iki kugira ngo simbasengure ni ugukomeza gukora ku buryo ubutaha zibirushaho byasohotse ubushize ikintu mu cya mbere ni ukuntu bino bitaramo byatumye twegera n'abavandimwe bacu bafite ubumuga byanshimishije cyane ku buryo kubona ngiye kujya kuri stage nkabona hariho umuntu ufite ikibazo runaka utumva cyangwa se utareba ari gukora umuziki abantu bakishima ni ibintu byamuhaye motivation kandi bima ko byamuhaye umukoro nkanjye ko hari ikintu ugomba gukora kuri abo bantu ntarako bwiza kubwira ati ababyinnyi banjye bamwe batinya ingendo ndende abandi barwaye atari kuba byiza nari kuba tugenda Rwanda y'abakaza ariko ntibyakunze na gake cy'ubushobozi ubwo arimo asubiza bamubaza ati se ntabwo bwaba ari ubushobozi buciye bwo gutegera abantu barenze batanu bangahe bose ngo baze musa baze Rusizi baze bataramire cyangwa se babe buri kumwe muri booking n'iki byose n'ingendo ati ntabwo ari icyo kibazo nari kuba tugenda indege bakaza ariko bamwe bambwiye ngo batinya ingendo ndende abandi ngo barwaye ahitamo kubyikorana wenyine cyane ko ngo atari ubwa mbere akoze wenyine nka bwiza
Ibi ngibi ni ugupfunyikira abantu ariko venke. Rusizi batupfunyikiye. Abantu bategura bino bitaramo ndetse n'abanyarusizi bakwiriye kuba bagomba kumva ko ibitaramo byose niba bigomba kuba bisetinze kimwe bigomba gukorwa kimwe. Akubanga none Rusizi ngo umuntu ngo yarwaye ngo ni ngo ntagendana n'arare ntabwo bavuga ngo igitaramo niba warishyuwe ntujya kubyina kuko bafata unda akaba yajyayo ababyinnyi mu Rwanda ni benshi babuze amahirwe ababyinnyi mu Rwanda badafite uko bigaragaza ni benshi cyane rwose banabyinnyi urenze ibyo abantu bari kubyina kuburyo umuntu w'Urusizi yakaboboye yarabonye ibyishimo nk'ibyo yabonye kuri kamera yabonye ahandi akayibona n'ahandi ngibi nano ni imitegurire mibi aha asundi kuki batabatwaye bundi epi batware bose ushobora kwibaye no kuvuga ngo nta nuko wabaye ngo kurwara ngo yavunitse ngo nantu nikure ibi ni impamvu nyine zo kukubwira mu itangazo n'ubwo yo kubeshya ariko nuge n'ugacukumuraza gusanga bo barabyo gasanye nyine imari dahura ntabwo babikubwira biraza gusa nyine kuvugana nabo off record barakubwira kuza gusanga bitari buhure ku ngengo y'imari aho kurara amafaranga ibyo kurya izo ngendo izo modoka imodoka iva Kigali ijya Nyamata ntabwo ikodeshwa kimwe n'iva Kigali ijya Rusizi ugenda ubaze amafaranga kwa steri isaba ku munsi none numva ni iminsi nk'itatu cyangwa ine wenda harani kure cyane bisaba kugenda nko kwa gatatu kwa kane cyangwa kwa gatatu booking iyo modoka a hoteli aho kura biraza gusanga ari ikibazo cy'amafaranga ntabwo umuntu yarwaye ngo umuntu ngo ni kure ngo ngiye ngo sinjye yo ibyo se mukazumva bishoboka aka nibyumvikana aha nibyumvikana Rusizi nabavuze uburyo bamwakiriye avana ko baba muri mide nawe nubwa mbere yatarameyo niyo nduva ari nubwa mbere vuga ati nabatunguye no kubona abanzi ngo mbafitiye umwenda cyane umva ko byamutunguye bushara ati nge nankora n'ababyinyi ntago ndi asha mani gabushi bushara ati nge nako ndi asha bro nako ndi nkora n'ababyinyi mani sinako ndi asha uzabibaza abandi cyangwa ibyo si ibyanjye ngo niba ushaje nuko we yabivuze impamvu nyine muzamubona ari kumwe ari wenyine hanyuma hari ikindi mama yo tujyanye no kuntu bavuza bimeze avuga ati uravu niba wa hip hop urabizi byanze kunze ho za biri birenze ibi ngiye babonye ikindi shimo buryo kinya trap imaze kugira muri karere ka Rusizi byamutunguye cyane hanyuma Bruce niwe muhanzi mukuru abandi ubwo tubaretse ndari nayo ntababyinnyi yari afite ndetse na bandi ntiyari hari avuga ko nga kudanyira na symphony niyo bakoranye amajwi ye yari mu rusaku rwinshi ntabwo mari kwiyumvira mpamvu nahisemo kuyihorera ariko nawe yavuze ko bandi itabashije kuboneka icyarimwe ahitamo kubyihorera akora na symphony baririmbana nyamara yatangiye afite bandi ye imucurangira bajyana ahantu hose yakoze ariko ahangaha yakoze yakumye kumwe na symphony sinzi niba ikibazo cy'umubare w'abantu bajya nko kujya hariya ubona ko bitagonze umuntu umwe ni hafi yabo ntabwo ni bose uze gushakisha impamvu ya nyirayirenze harimo ikibazo ntabwo kuba n'umuntu ku munsi wa mbere wa kabiri wa gatatu uretse kenisoro wazanye bianca n'undi bakoranye n'ahantu hose n'undi mutipe umufasha ni wagize izina ryiwe abarihuye bamunyibutse baramuzi cyane we yabaye yari kumwe n'abantu bose yaba bianca yaba umujama umufasha kuri iyo stage nyine umufasha kuzamura abantu muri mudu ni byose aho yanyuze hose bari kumwe n'ahangaha bari kumwe abandi bafite ababyinnyi barenze umwe babiri batatu ntabwo bari bazanye byacakomeye cyane hanyuma Bruce ni umuhanzi mukuru w'igitaramo niwe wanagisoje ariko nawe yatunguwe n'uburyo abantu b'i Rusizi barabageza amuhereza impano y'umupira uri ifotoye na Shaggy aratungurwa cyane rero nuko bamwe bafite imyenda iriho Bruce Melody concert Hat contract. Nagoni kusoma neza. Ni hat contract ni kwanza. Iyo ni uwambere hari n'undi bafite ari kumwe na Shaggy unakunyira n'Urusizi bari bateguye pe bari bateguye ya myenda mwanga kugura Irusizi barayifite imwe mwanga gukorera anga Irusizi barifite bayikoreye melody. Melody ari kumwe n'abakobwa birumvikana 155 AM abanza rukundo imeze neza. Amafaranga ntabwo washaka kuvuza amafaranga kujyanye ntikize wamenya yo yagiye yose wakwitezera abanyamuziki bangana kuriya muri iriya nzu ujegajega ku mufuka koko wahangana n'abantu bakobwa bari bahari bari banahinduye n'imyenda n'icyo nako imyenda isa yakoreshejwe ahantu hamwe byanze bikunze Melody nyine aririmba zimwe ndimi zitandukanye atunga no kubona ari umuntu uzafite umwenda uriho amafoto ye nashaka iravuga ati yandirimba yageze aha ngaha ahandi natekerezaga n'iki byose ahimangura atunga no kubona abantu
bamureba cyane aho kugira ngo babyinane nawe ntabwo nyine urumva rega Rusizi abahanzi bo mu Rwanda bikubita gaci bajye bageza bajyana ibitaramo ntabwo akona kujya gutaramira bisanga twikaraga Kigali twikaraga hano hafi ugasanga Rusizi ntabwo hafi bahashyiraho priority kandi ni hamwe mu bantu bagira audience gira amafaranga menshi kandi bazi kurya ubuzima kandi hari kiri cyiza hari ubuzima nyine ndimba barazikenera barazumva ariko kuno kutabura nacyo ni ikindi gituma batuye live urumva babona nimboneka rimwe nari kintu yavuze ngo wasanga biyumvirira cyane ariyo mpamvu oya kinyarwanda barakize tibazumva sorry katwumve Bruce gato arazakugira ko no kubiteramo ya rugendo rutse muri Kenya avuga uburyo bazicira bakareba uburyo babikoraho bakareba niba koko yajyayo cyangwa se akabireka nabyo yabivugiye manga reka tumwumve kuri ISIBO radar 1900 n'ibice birindwi ISIBO FM abantu bari bakumiye muziki nkuko bisanzwe ariko byanze hano ugereje n'abandi ntabwo yari ishyushye kandi twagiye tunyura gusanizera ko wenda mu minsi imbere bizagenda bihindagurika kubera ko ntitwaherukaga birumvikana rero ko bisa nkaho dutangiye bushyashya oya promosiyo zo ku interineti yabikemuye ahubwo bashobora kuba bacyumva imiziki nzahirwa ariko ubwo tumenye ko nyirakazi ari kenshi tugomba kuhitaho kuko ni mu gihugu cyacu ni abantu bacu gusa banitabiriye banishimye gusa ugereranyije wenda na Ngoma cyangwa na Nyagatare urabona ko harimo itandukaniro harimo akantu nabyo nyine biri mu mpamvu ubundi tuvuga ko bitagenze neza kuko iyo batakubona cyane iyo bakubonye barakwitegereza cyane kugira ngo wenda batsinde mu miziki cyane gusa n'ubundi birangiye hayongera ngo mwabibonye abantu bishimye babyinnye baririmbye ariko ngewe ntabwo ariko mba numva bya numva twarenze hariya ndabitekereza ndabipanga ariko aracyari kare cyane nibwo tukiza ntabwo nigeze mbona umwanya wo gutanga ngere home turabitekereza ariko nibyo gupanga na team dukorana umuziki barawumva ahubwo ntitwaherukanaga bari bafite urukumbuzi rwo kutwitegereza cyane kandi nabyo biri ngombwa kubera ko iyo duhura nabo cyane murarebana nanjye nabitegerezaga cyane buriya nabarebaga nkabanyuzamo ijisho nkamwe ni we byari ibintu rero byiza sana kuba umuntu akora indirimbo umuntu akayikorera umupira akayizana mu gitaramo bigaragaza urukundo pe rubavu biteka ikiganza rubavu se ntibabizi ubwo hari ikintu twababwira kirekirera rubavu ho barabizi rubavu barashyushye turabizi ko babiteguye cyane n'abantu bacu twakoranye ibitaramo byinshi cyane guhera muri za gumaguma n'ahandi ntekereza ko biteguye kandi ko n'abanyabirori abanyarubavu n'abanyamusanze ntabwo ari ibintu byo kubabwira pe turabazi ndacyari mu bitaramo hano ibintu biracyari byinshi ariko ni kubipangana na timu yanjye indirimbo turazifite nyinshi zinarangiye zinakura n'amavidarari ariko nyuma y'ibyumweru bibiri ntabwo nahita nsohora indirimbo ntekereza ko nubwo iri kwihuta gutyo iri kwihuta mu karere kugira ngo umwana bibonye umunsi nashyiraga ama views yayo cyangwa se n'ama streams yayo hanze abantu benshi bari kwireba naho muri Kenya kurusha abo mu Rwanda ngo ndagira ngo nabi bacu babanze bakiyumvemo neza wenda nka nyuma y'ukwezi n'ibikuzuza to dropping kindi You're listening to ISIBO Radio 98.7. Jani Bruce akubwira ati njyewe natunguwe no kubona uburyo baturebaga cyane kugira ngo baririmbane natwe basimbuke bajye mu bicu ariko nzi ko byagenze ati nuko bati baduherutse bikwereka uburyo nyine Rusizi binyotewe cyane n'abahanzi si Rusizi gusa wasanga n'utundi natwe dukeneye abahanzi izo za Kirehe za Nyaruguru za Nyaruguru bagiye naho ntibabitegeza nka kuri naho babareba cyane bakumirwa za Nyabihuse turerega ni 30 abanzi ba Kigali abanzi bazi umujyi wa Kigali kandi ariho haba umuziki igitangaje iyo ndirimbo zabo babaziza ariko kubona umuhanzi nyine live kumubona nyine ni rimwe nko mu myaka 2025 kandi umuhanzi ashobora gutegura igitaramo muri utu turere abantu batikaragamo cyane agacuruza yababona cyane akibera umuhanzi wiriye aho kugira ngo aze kurwanira Kigali bitewe no kunda yababona kandi bibona akurusize nyine bamwe bishimye biro dangira urukundo bamukorera n'umwenda nyine waje uriho shaga imwe abonye bari kuri cyubwa bya mukurikira umwenda w'umukara uriho ifoto ya Bruce na Shaga bari kumwe akurikiye indirimbo When She's Around ni iyo foto bakoresheje hanyuma barayimwereka biramutungura nyine ni bwambe yari abibonye muri bitaramo kuva byatangira igitaramo byose yazengurutse urundi rukundo kuki badategura ngo babitegure ibi ngibi ko byose nabyo bitegurwa ntaburiki indi bitegura
ikipe y'umuhanzi itegura ibi byose birategurwa ategura umuntu uzarira ugategura uzagwa igihumure ugategura uzaza yambaye iyo myenda ugategura byose birategurwa vinke sinzi impamvu itegurwa ijumari nuko inukwishuka mara oye birategurwa so busy so busy irategurwa cyane ijumari ngo nukwishuka ngo ufite urukundo ufite abantu gukunda ngo bagusariye ba bafentinje ayo apikana gabari byo ngo nukwishuka cyane so ari Rusizi nyine nago bahaye sho nko bazihaye abandi ubwo nyine mwihangane ubwo butaha bazabyitaho bashakire bisi ijyana ababyinyi basigaye basigara n'imiti bavurwa ntibazongere gusigara undi munsi ariko abandi ubona ko barimeze neza kandi n'abahanzi nabo bishimye cyane batunguwe n'ubyo bari biteze sibyo babonye urukundo mwaberetse nyine barubonye nubwo nyine abo benshi n'ubwa mbere Bruce naherukaga kera Bruce naherukaga kera cyane so urumva ko ni index experience bagize rubavu mwitegure mu tayari kabisa akubwira ati rubavu namusanze n'abantu barya show cyane ariko nuko rubavu yo bahora yirege rubavu nuko rubavu nyuze inshuro nyinshi niyo mpamvu urajya ajya n'ahandi yabibona yabone birenzeho cyane abahanzi abanyarwanda banyote n'abahanzi babo mujye mubagiraho kenshi na kenshi naravuze ati byabyiza tugize ibitaramo bibiri bitatu bizenguruka igihugu nk'ibinjiye mu mwaka byabyiza yes. Cyangwa umuhanzi ku giti cye akavuga ati nk'uko David avuga ati wenda ndako twari gitaramo muri kanci gari akazagira indi session ya kabiri akajya nk'irusizi cyangwa za rusizi akavuga ati reka no ngena nyabihu agakora nyine tuwa igihugu cyose byashoboka cyane si ngombwa ngo wuzuze mani stade aho ngaho wafuta n'abantu babanza Kigali iravunanya benshi iravuna cyane ariko none suzuba akabafana gute tabasura ayo ntari cyane